muri iki kiganiro ndagira ngo tunyure mu ncamakeya mu ikibazo uko giteye naho kigeze uyu munsi, ariko tubanza kujya cyane cyane kwimba mu mizi yaho cyahereye kuva cyatangira kugeza uyu munsi wa none, aho ingabo z'u Rwanda noneho ziri ku mugaragaro mu gace ka Murambya, ari naho hari abasirikare barimo gusenyera abanyamurenge batwikira amazu. Njyewe muri uyu mutwe nagize ngo nguheze iki nagize ngo uyu mutwe uvuga ngo ni umuharuro uganisha ku muhero w'abanyamurenge. Sinzi rero nimba icyo ngicyo ari n'ikinyarwanda bishobora kumvikana, ariko ni umuharuro, ariko ikinyamurenge cyo bahita babyumva. Nanjye ndabyumva neza rwose, birumvikana nk'uko bisobanura. Ndagira ngo twinjire mu kiganiro tubanyara twungurana ibitekerezo, niba koko nza kumva neza icyo mushaka kumbwira. Ijambo ni ryanyu. Icyo dushaka kuvuga ni uko u Rwanda hari ibibazo muri Congo, ariko ahanini bigashinjwa u Rwanda, cyane cyane ubutegetsi bwa Kagame, kuko nibwo bwateguye uyu muharuro twebwe tuvuga ko ari umuharuro abanyamurenge bagenderamo batazi ko imbere hari urwobo rwenda kubamara. Byatangiye muri 1994, aho u Rwanda rumaze gufatwa n'inkotanyi, bahise bafata abasore bose bakomoka muri Sud Kivu n'abakomoka muri Nord Kivu cyangwa se Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, babajyana mu kigo cy'imyitozo cya Gashora. Bamaze umwaka bitoza, barangije muri 1996 bafata urugendo rwo kujya gutera Zaire. Ntabwo yari Congo icyo gihe, yitwaga Zaire, iyobowe na Perezida Mobutu. Mu gihe bari bagiye bateye, bavugaga ko intego ari ukujya kuramira ngo abanyamurenge ngo jenoside igiye kumaraho, cyangwa se ngo barimo gutegurirwa jenoside. Kandi mu by'ukuri abagendaga bavuga ko bagiye kuyihagarika, ahubwo nibo bari bayiteguye, kuko n'uyu munsi wa none irimo gukorwa kandi igakorwa nabo. Muri icyo gihe cya 1996 bateye Congo, mu gihe bari bakigenda bafata uduce tumwe na tumwe twa Congo, nicyo gihe bakoresheje inama yayobowe n'abasirikare bakuru bakuru ba FPR hariya i Butare, basaba abo bise abanyamurenge baba representa cyangwa se abahagarariye abandi banyamurenge kuza muri iyo nama. Bahageze babasaba kujya kuzana ababyeyi babo ngo baje kubatuza mu nkambi ya Kiziba hariya ku Kibuye. Abanyamurenge ntibabyumva. Batamaze kubyumva rero icyo gihe bahita haviramo kutumvikana, noneho bakoresha indi nama yayobowe na Kayonga, bayikoreshereza Rusizi. Nanone icyari kigamije kwigwa cyari icyo ngicyo. Bavugaga ko abanyamurenge ngo bazabica ngo Mobutu ngo afite ingabo zikomeye, kandi ubwo bari bageze he za Kisangani. Umve Kisangani bafashe za Rubumbashi, bafashe hirya za Manyema n'ahandi, ariko nubwo bagafata bagashaka kugarura abanyamurenge ngo babazane mu Rwanda babatuze mu nkambi. Rero uko kubatuza mu nkambi byaje kutumvikanwaho, ari abasirikare ntibabyemeye, ari n'abasivili ntibabyemera. None bakomeza umugambi kugeza bafashe Kinshasa. Bageze Kinshasa, kuko Kabila ariwe bari bashyize imbere, Laurent Kabila w'umusaza, bari bazi ko bazamukoresha icyo bumva bose cyose bifuza. Ariko bagezeyo nka perezida w'igihugu abo mu nationalist, kuko bari bazi ko abo muri West batazamwumva, noneho intambara ikazahera aho ngaho ikabura udaca muri Congo, kuko ibyo bifuzaga. Bageze i Kinshasa noneho basanga Kabila aremewe, bisa nkaho umugambi wabo uburiyemo. Umugambi umaze kuburiramo, batangira gushaka kumukubita kudeta, biza kunanirana, bituma noneho Kabila afata umugambi wo kwirukana Kabarebe i Kinshasa, kuko Kabarebe niwe wari chef d'etat major w'ingabo za Kabila zari zamufashije, iz'abakongomani zose n'iz'abanyarwanda ndetse n'izandi mahanga yose, wenda n'ubugande nabwo bwari burimo. Kabarebe niwe wa chef d'etat major, niwe wayoboraga igisirikare icyo gihe, ashaka kubita coup d'etat baza kumuvanayo. Mu kumuvanayo rero haje gukurikira abanyarwanda indege zabitaga ku kibuga cy'i Kanombe, zahabagezaga hari imodoka za tata ziteguye, ku buryo indege yahageraga abaje bose bagahita binjira mu modoka bakaruhukira Gisenyi, abandi baruhukira Cyangugu mu gitondo bavuga ko bafashe kuri Goma. Icyaje gutangaza rero nuko aho tuvuga ko ari umuharuro wateguwe,
ariko abanyamurenge bakawugwamo batari bazi ko ari ikintu cyateguwe kare, nuko mu kugenda bavuze ko bagiye gufasha abanyamurenge cyangwa se kuramira abanyamurenge kugira ngo baticwa, kuko ngo ubutegetsi bwamo ubutu bushaka kubica ndetse ngo buvanze n'interahamwe. Kandi interahamwe twari tubanye zari ziraho ngaho muri plane ntacyo zatwaraga abantu. Kuva mbere hose nta n'umuntu wigeze yicwa n'interahamwe, nta n'umuntu wigeze agira icyatwarwa n'interahamwe. Ariko mbere nyuma y'aho batereye ahubwo niho haje kuba ibibazo biba byinshi. Noneho bamaze gutera kuri Goma, abanyarwanda batera kuri Goma nta n'inama n'imwe y'umunyamurenge, noneho nubwo mbere babyitiraga ko bakoreraga inama n'abanyamurenge wenda tutazi, ariko noneho nta n'inama yahabaye, kuko imodoka indege ya nyuma yahageze mu ijoro. Nuko ntibuka itariki neza, uwo munsi nari impari zahise zikomeza muri iryo joro, bahita bafata kuri Goma bukeye baho mu gitondo bafata i Bukavu. Intambara irakomeza bashinga RCD ishingwa nande? Ishingwa n'u Rwanda, ariko imbere bahashyira baondekane b'abakongomani baza ari yasiruberwa bakaraha babandi ya clique, n'ubundi bari barahisemo yo gushyira imbere yo kugaragaza nk'agakingirizo, ariko ibikorwa byose bigakorwa na leta y'u Rwanda cyangwa se ari leta ya Kagame. Bigeze muri iyo nama imaze kunanirana n'abasirikare barabyanze, RCD yarashinzwe ari undi mutwe nano nitangiye kurwanya Kabila. Noneho wa mugambi wo kuzana abanyamurenge kubatuza mu nkambi ku Kibuye warakomeje, ukomeje ni waje kuviramo imirwano yashamiranyije cyangwa se yahuje General Masunzu yaratarabaje General icyo gihe na Colonel Gafizi, hafamo abasirikare batatu b'u Rwanda aho ngaho hari uvira. Bamaze gupfa bisa nkaho babihosheje, bisa nkaho bigiye kwibagirana. Icyo gihe hatangira noneho imishyikirano, kuko muri 2021 ukwezi kwa mbere itariki ntibuka neza, we naje gushaka nayibuka, nibwo Laurent Désiré Kabila yapfuye, kubera ko byatangiriye muri kutumvikana n'u Rwanda n'amahanga asa nkaho barubeshya bisha ko Kabila atari muzima ngo yabaye umukomuniste n'izindi mpamvu izindi zose bamushinjaga ko bamire kubeshya. Kabila yaje gupfa, amaze gupfa noneho bimika umuhungu we Joseph Kabila yimikwa yari escort wa Kabarebe, kuko n'umuntu bagombaga gukoresha. Icyo gihe hahita havuka imishyikirano, ibindi bihugu byose byinjira mu gihugu, kuko ibihugu bya SADC byinjiye mu mirwano. Noneho haba amabloke abiri, u Rwanda, Ubugande na RCD byari ku ruhande rumwe, noneho hakaza ibindi bihugu za Angola n'ibindi nabyo bije ku rundi ruhande bishyigikiye ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bwa Congo Kinshasa. Muri iyo mirwano haje kuvamo ubwumvikane bwabereye Sun City azari asubirwa agenda ari umunyarwanda, ariko yita umukongomani, kuko n'ubu ngubu n'ubwo ari umukongomani mu maraso, ariko imitekerereze ye na gahunda ze zose zose azikomora ku Rwanda. Ariko kubera kuko noneho Kabila na Kagame hari umwumvikano bari bakoreye hirya ku Ankashete, bemezanya ko bagiye gusakirifya bose abanyamurenge kugira ngo Kabila avanemo gukomera ko kubutegetsi, naho Kagame nawe avanemo gukura abanyamurenge mu gihugu cyabo akabashyira hariya kugira ngo azahakorere ibyo yumva agashaka, kuko byari byaratangiye no gukorwa muri 1996 mu 2000 amafamu baragurishaga abanyarwanda mu Mutara, nge niho nakoreraga icyo gihe 2002 2003 2004 bagurishaga amafamu bagapakira inka zabo bakazijyana muri Norukivu. Icyo gihe rero hari hamaze gusa nkaho hariya hamaze kuba gace k'abanyarwanda, kuko inka zabo niho zari ziri, izindi zari maze kugera muri plane ya Rusizi. Nyuma y'icyo gihe rero haje kuvuka kutumvikana muri 2009, kuko Masunzu yari akihari abereye u Rwanda imbogamizi, yagaragaraga nk'umuntu udashobora kwemera ko u Rwanda ruvogera Congo cyangwa se ngo ruze guhungabanya ababyeyi biwe ahibereye. Noneho muri 2002 u Rwanda rwohereza ingabo zo kuza gufata Masunzu cyangwa se kumutera, kuko bavugaga hari inama yabereye kuri Yereka
yari yobowe na General James Kabarebe yaravuze ngo Masunzu bazamuzana ari muzima cyangwa bazane umutwe we. Ayo magambo yavugiye muri Yerika yishongora rwose atuka abantu abasuzugura akora ibintu bintu ubona ko ndetse yageze naho avuga ngo none nzajyayo ngo tuzareba ngo niyo mana yanyu muza muvuga nimba hari kizakora. Uwo munsi muri Yerika abantu bose barashoberwa ariko icyaje gutangaza nuko mbere yuko bagenda Azarias Ruberwa yafashe inzira aja muri Restoration Church avuga ko Masunzu ngo atunze intera hamwe ibihumbi bitanu hehe ibihumbi bitanu ngo kuri gitavi ibihumbi bitanu agenda adeta buri musozi wose ubwo n'imisozi yiwabo avuga umusozi wose n'ibihumbi bitanu ibihumbi bitanu ibihumbi bitanu by'intera hamwe abivugira muri Restoration Church kugira ngo ahe inzira cyangwa se acire abanyarwanda inzira yo ituma bajya muri Congo. Icyo ngicyo nicyo kigaragaza ko muri aba banyamurenge bafitemo uruhare nubwo tuvuga ko baguye mu mutego cyangwa se bagiye mu ariko hari ababigiyemo basa nkaho baguzwe. Abo bantu baragiye intambara iraba ku mahirwe Masunzu ntibamufata. Iyo ntambara irangira Masunzu akiri Masunzu arasigara ku buryo yaje kuba kuyobora 10e brigade mbari region militaire hano ya Ibukavu. Nanone akomeza kubera imbogamizi u Rwanda rwaje kumvikana na Kabila rero rumusaba ko ruzamushyigikira we akazakomera ku butegetsi ariko icyo bashaka nuko bakura Masunzu hariya mu maso yabo kugira ngo babone icyo kuko ntibamubwiraga ngo kugira ngo babone icyo bakora kugira ngo bisanzure ahubwo babwira ngo bashaka gukuraho Masunzu hariya kuko ababangamiye. Icyo ababangamiyeho barakivuganaga simbizi ariko icyo bemezanyije nuko Kabila bakuraho imitwe yitwara intwaro imurwanya cyangwa bakubakuraho za SNDP n'ibindi none Masunzu nawe bakamukuraho akava hariya muri ya zone ya Bukavu cyangwa se muri Kivu. Nyuma y'ibyo ngibyo uruva ko habayeho ubwumvikane hagati ya Kabila kugira ngo akomeze ubutegetsi bwe hari ibyo yagombaga guseda hari ibyo agomba guhara. Ibyo agomba guhara ni iki? Ni uguhara abanyamurenge. Kagame nawe icyo akuramo nuko yumvikana na Kabila akamuha amabuye y'agaciro ariko akamwongereraho abanyamurenge kugira ngo abanyamurenge bakure hariya abashyire mu makambi noneho azabagire ibicuruzwa nkuko n'ubundi asanzwe acuruza abantu acuruza genocide. Ni ukuvuga ngo azabyitirire ko abanyamurenge bakuwe mu byabo noneho ashaka kongera kurwana kugira ngo abasubizeyo. Urumva arashaka kubakurayo ku mbaraga abashyire mu makambi abakeneshe abandi abicishe inzara noneho narangiza azongera tere igihugu avuge ko agiye gutera kubera inyungu z'abanyamurenge birukanywe mu gihugu cyabo. Ibyo ngibyo nibyo rero uwo niwo muharuro abanyamurenge bagenderamo bajya kugwamo kuko ubu nyine baramya Kagame nk'Imana kandi ari mu kubasenya. Nyuma y'ibyo ngibyo nagiye bishyira mu byiciro hari inzira nkenye eshanu. Iya mbere ni ukumvikana kwa Kabila kugira ngo umwe afate kimwe undi afate ikindi hagire icyo umwe abona undi agira ikindi akuramo. Icya kabiri nuko Kagame yashinze imitwe ya RCD CNDP na M23 agenda yisimburanya ariko aba bantu bagenda bajyaho hariho n'ibindi bise muri umoja wetu byari byo mu mishyikirano. Ibyo byose kwari ukugira ngo Kagame abashe gukontrola kari agace. Ni ukuvuga ngo agace nubwo tuvuga umuharuro w'abanyamurenge w'umuhero w'abanyamurenge si abanyamurenge gusa, iyo tuvuze abanyamurenge ni ukuyumva muri rusange kuko abanyamurenge barafata konotasiyon y'abatutsi bose bo muri Kivu cyangwa se bo muri Congo. Abo batutsi rero abo muri Nord Kivu abo muri Sud Kivu twese twahuriye mu gatego kamwe kuko hari muri Nord Kivu ari hafi cyane kurusha muri Sud Kivu ugereranyije aho abanyamurenge batuye naho abanyamasi cyangwa abanyejomba bari batuye hari aho yari ahasenye. Igihe cya umoja wetu ntabwo
intambara zongeye kuba zitewe na nico bitango ni intera hamwe ahubwo basizeho abasirikare ba Kagame bakora biyitirira izina ry'intera hamwe nkuko n'uyu munsi wa none hari uwitwa Colonel William Masabo niwe uri matwika imihana mu masango kubihuha kumurambya kandi ni umunyarwanda ijana ku ijana Colonel uri mu ngabo nicyo gihe abagiye batwika iriya mihana yo muri Nord Kivu bari abanyarwanda icyo ni kimwe rero nuko Kagame yafashe abantu abafata bugwate abumvisa ko ari we wenyine ushobora gushatekereza nayo mpamvu yafashe intunda akabamubitse hariya niyo mpamvu bishe uriya mugenzi we nawe babeshye ngo na Teri Bukavu ngo baramutabara uriya Mutebuti yarangiza bakamutererana baraza kumutera bakamuzana mu Rwanda mugeza mu Rwanda bakamushyiraho bamubwira gusa umwarimu kuza kwigisha ngo kwigishiringara mu mashuri y'abanyarwanda kugira ngo noneho bazagende muri Kongo bazi imvugo iyo ndiyo ryari somo yagombaga kwigisha mu nkambi za antenema za gisirikare ibyo byose byarabaye tureba tukibaza icyo Kagame agamije ntitukimenye noneho hariho n'abandi baguzwa amafaranga ariko abo baguzwa amafaranga ni bari aba makenga ni ba ruberwa ni ba nyarugabo abo ngabo nabo baragiye abo ntitukibagira tubabona gusa ku nshusho ko ari abanyamurenge cyangwa se ko ari abatutsi b'abanyekongo ariko bariya bararangije batakiriho hakazaho ikindi giciciro cy'abantu bafashwe bugwate cyane cyane abanyamurenge cyangwa se abatutsi b'abanyekongo baherereye mu Rwanda abo bafashwe bugwate nta gutekereza ntawe ufite n'uburenganzira bwo kuba yahirahira gutekereza ugiye gutekereza banakubaza ngo se wewe ibingibi ubikuye hehe ubitekereje urinde kuko wagomba gutekereza FPR akaba ariyo ikora ibintu byose ikindi kiciro haje kwanganisha ubwo ni muri za nzira igihumbi bavugiye ibutare izi ngenda mvugamo ni inzira mu nkeya baje kwanganisha abanyamurenge na bene wabo b'abatutsi muri nubu baratwanganishije birarangira ku buryo wumvaga umututsi wo murimo kumva atari umuntu kimwe nawe nuko yumvaga umututsi wo muri Sida nabo kumva atari umuntu kandi ibyo ngibyo byabaga byakozwe nande byabaga byakozwe n'abanyarwanda ibyo ngibyo rero byaje gukomeza bigera naho noneho binjira bamaze kurangiza abantu bo abatutsi bo muri Nord bamaze bose kubahereza mu nkambi hasigaye ikibazo cy'abanyamurenge basigaye muri Sud noneho badatuma umugambi wabo ugerwaho ijana ku ijana kugeza n'uyu munsi wa none intambara zagiye zibaho nacyo cyatumye twifuza natwe nubwo mwadutumije muri iki kiganiro twifuza ko tugaragaza mu by'ukuri tugaragariza amahanga tugaragariza abatwumva ko umugambi wateguwe kera kandi n'uyu munsi urimo gusozwa urasorezwa hehe urasorezwa imurenge kuko deja muri mu gace ka Kivu y'Amajyaruguru ibo usa nkaho warangiye kuko ubu nyine nta mututsi ukibayo kandi ntariyo ngo ari mu Rwanda ngo mu Rwanda hari icyo bamumariye bari mu Rwanda bari mu nkambi ni nayo mpamvu yatumye ejo bundi barasa impunzi ari uko zirambiwe n'inkambi bashaka gutaha kuko bumvaga bagiye noneho kongera kandi kubasubiza inyuma mu migambi yabo niko gufata amasasu ibatayo bakayizengurutsa inkambi abagore batwiste abana bari aho ngaho abasaza bari aho ababyeyi bari aho bakabasukamo amasasu ni umujinya w'uko bumvaga intego yabo igiye kongera kuburiramo no bituma Kagame abasukamo amasasu kugira ngo batinyishe hatazagira n'uhirahira yongera gutekereza ko azava mu nkambi igihe bamuhaye cyangwa se bazamugenera kitari cyarangira rero ikindi cyo cyaje kongeraho ubu ngubu noneho uyu munsi wa none nuko ingabo z'u Rwanda arizo ikontorora imurenge ni ukuvuga ngo uhereye mu rurambo
bashizeho uwitwa Colonel Nzabampema w'umurundi bamubesha ko agiye kubafasha ngo bazamufasha gutera Burundi bamukuye muri plan he ku mupaka w'u Burundi bamujyanye imurenge nubwo ngo ururambo rukonto rugenzurwa na Colonel Nzabampema w'umurundi ariko nawe ibikoresho imiti ibiryo amafaranga akoresha byose biva mu Rwanda noneho ubu nyine Nzabampema niba sinzi iwe bamuhaye agace ke gasiga uhereye kumurambya werekeza rero Masango werekeza Murambya ugakomeza za umugeti werekeza mu Bijombo aho ngaho hafitwe n'uwitwa Colonel William Masabo uwo ni umunyarwanda noneho yakoresheje n'inama basaza n'abapasiteri abapasiteri n'abashefu cyangwa se abadupita ababwira ngo arimo gushaka ngo uko arashaka ingabo za Kayumba ngo nta kibazo afitanye n'abanyamurenge cyangwa se afitanye n'abanyamurenge ngo kandi ngo n'umuntu banyaze inka ngo aze ngo bazimusubize noneho icyo ni igihamya kigaragaza ko ibikorwa byose noneho ari u Rwanda rutabashe noneho kwihisha mbere bakoraga ibintu bakihisha ariko ubu ngubu ntabwo bihisha kubera ko inka zanyazwe barazifite zimwe bazishubira basaza kubera ko umusaza basanze bazinyaze n'ubundi basanze bazazirira kuko n'ubundi nta rutege yari akifitiye barebye babona nta bundi buryo baramuhamagara bati uze tugusubize inka zawe ariko izindi zaragiye izo ngizo bari bafite zifite n'umunyarwanda uwavuga ko ari uzifite azisubiza ariko ngo izindi zajyanywe n'abamayimayi kandi abamayimayi nabo ubwabo ari abamayimayi b'u Rwanda ntabwo ari abamayimayi bavuze ari abamayimayi ahubwo ni ingabo z'u Rwanda zagiye zirusha insoresore z'abapfurero ku buryo kugeza n'uyu munsi nta kibazo umunyamurenge afitanye n'umupfurero nta kibazo umunyamurenge afitanye n'umubembe nigeze kumva Rubera Ngabo atanga icyo kiganiro abantu bamumerera nabi baranamutuka ariko mu by'ukuri yewe mperutse Uvira muri aya mezi ashize nagiye mu bukwe bw'abapfurero ndabutaha baranyakira bampa ijambo baranyishimira bivuge ko natemberaga uko nshaka aho nshatse hose nta numbaza ngo se uravahe urajyahe kandi none igitangaje nari mfite n'ibyangombwa by'u Rwanda noneho ibaze abari bavuye aba bana nabo umunsi ku wundi baba bafitanye ikihe kibazo ikibazo kihari gusa nuko ari abanyarwanda boshye insoresore bishwe n'ubukene bakazitwara noneho bakazivuga ko bazigize za mayi noneho akaba ari kurasa abantu bivuga igipfu rero ariko mu by'ukuri ibikoresho teni imbunda amasasu mashya babivana hehe babivana mu Rwanda